Umunsi ku munsi bigenda bikura. Mushuti watuye ahantu heza cyane. It's wonderful. Ni heza cyane kabisa. Kado. Karibu mabuja, karibu. Uwo mutara se arimo? Arahari cyane, yibase utumiye bakora hano mu rugo, arahari cyane. Akazi wagakoze. Cyane, twese ko aribyo tuba twarigiye. Murakoze. Karibu kabisa. Mere nari mukumbuye. Oti. Hey, Bera, karibu. Ni bya byanjye mba nifotora nta kandi kazi. Mama wa selfie. Wite, Ni sawa. ndi kukubona. Karibu. We, no mu rugo uba wasize. Kabisa. Amakuru y'ibiki? Neza. Noneho uyu munsi naruhutse nta kirandevu, noneho uyu munsi uri hano. Maze iminsi nsinda cyane, nagombaga kunywa kaje ariko akumve Ntabwo nisumba atari keza wowe nyine turemera ariko kunywa kaje. Barakubeshye, nubwo nakubiswe niyo mpamvu. Oya, ariko ntabwo gatwaye. Ariko ariko gakenewe mu buzima. Ariko boss ejo niba murazaza Bobo ndamufite, nta kibazo. Bob we na Bob ngo bimeze bite? Uriya namufashe bugwate. Yego, none uriya aturutse izi sahara. Yego ko mbona asigaye adusize. Hano no wadusimbuye ubuzi mbese nyiramuko. Shambaye kurya muri wabo umwana. Basa nziza, icara ujye kuzana akantu. Rero rero sha. Unaniwe nk'umuntu uvuye mu kazi. Reka umwana w'inshuti yanjye hano hirya. None se nta kintu baguhaye? Kigikiza. Kunywa nabi. Nta kano kantu mumaye kararyoshye. Niyo mpamvu uri kunywa gutyo nyine kanywa kamara. Njye ntabwo nabwo ibintu bibizi. Umwana wacu yarapfuye. Takamara. Ahubwo munyongere. Ngewe rero kubera kutamenyera kunywa ibi bintu ndumva ahubwo ni sisitemu yanjye karakubita ikirahure nishe yaraye. Ko nuko numva ibitotsi binyishe Ntabwo nanjye byumva neza. Ibitotsi se barabifata kandi. Ture. Sinamo shamba kakigisha None twagashoboye. Kihuta. Dore saro ko yigize. Umva, reka mpamagare Jack uyu iri joro nta data y'ubusugi. Umva, usugi bw'umunsi ugomba umva. Mpamagara wowe. Ubwo ntabwo ari kuyifata kunindire we. Allo, ni Jack. Umva, uri tayari, ufite inote ko diri ihari? Umva, banguka vuba mu rugo, gasara karyamye, banguka banguka ukore akazi, ibindi ntumbaze. Umva. Umva, sawa, gira vuba. Bye. Nizere ko agiye kuza ari umva yirukana ahubwo. Ubonye umwana ukiri muto. Shantine, mba naniwe nuko n'ubu ngubu nsinzi nuko nyine nakubwiye ya gahunda ko ndibuze kureba ariko umuntu ari meze neza. Ahubwo ni gukora amasaha ya ubusanzwe ni igihe mu mujyi ariko Ndakuzi ntujya wicara hamwe. Ndi kumwe n'umushyitsi ariko sinabumenya. Ivuge cyangwa Nakivuga mu mukuru. Asubaze nkuvuge. Kumbona ntazi. Umubyeyi ivuga. Agenda namukubwiye. Yes. Ni inshuti yanjye. Steve. Okay, Steve. Ntabwo nzi. Ah, Steve, your ex. Ah, okay. Hello, Steve. Wamubwiye ko turi nawe ex? Okay. Hari icyo nabeshye. Ni byiza cyane. Steve, rero karibu. Ariko asigaye ari umujama. Okay, yeah, of course. Nanjye zibera ex ntawe. Hasi hose ziri. Ah. Ah, Steve, ugira n'inshuti yanjye cyane nk'uko nabikubwiye. Sha, ugira ndimo muganiriza kuri bya bintu bimwe bimaze iminsi bimbaho kuri boca. Rega ni inshuti nsigaranye. Icya mbere ni ukwihangana. Kandi njyewe urabizi ko wenda usibye kimwe kitashobotse ibindi byose nzakuba hafi. Nacyo ndabona gishobora gushoboka bitewe n'ibintu biri kumubaho none. Urashaka kunteza Odile. Nacyo gishobora gushoboka rwose ko mbona n'undi. Gute ushyirishana ngo byakunda. Uriya nubwo Bobo amemukira agakora amanyanga akagira gute ariko njye sinabona ko akiri urukundo ntabwo bibaho. Steve urumva nyine ibyo wahombye. Odile yabigishije nabi. Kuba umuntu hafi mugize kugira ngo umubano n'inshingano bidasobanuye ko nshobora kuba impamvu yo kugira ngo nawe akore nk'ibyo akorera. Rero wa mubano mwigeze kugirana bitewe n'ibibazo afite Odile. Nta kintu numvamo. Ushobora kuba umeze nka ba bantu babonekerwa babeshya. Steve azi kuganira, mwese uzi kuganira gutya nakumva ko Ndakuzi. ntawamenya. Gikunda gapapa. Ariko ntabwo yaba ari gapapa, Steve aracyari umusore nanjye. Inzu uzamutoranyiriza. Okay. Gakire mu myanya w'inda. Ase ntiwambwiye ko utazashaka. Wumva mbega Mbona uri Steve kwiki. ntazi. Uhinduka buri munsi. Nawamenye wabona ati izo magambo ariko ntakindi nyine ari kunywa amazi. Tugiye bamukize. Steve uramuki. Burya nkunda kuka warabyibagiwe. It's not time. Okay. I'm so sorry. Nanjye n'amazi. Nta kibazo. Kado! Oui! Uvugi! Wampaye icyo kirahuri cy'amazi nari kunywa. Bimabuja. Impa ikirahuri cy'amazi nari kunywa kira ku meza uzubaza wese icyo ufata. Okay. Shobora mugora maze nanjye. Oya ntuse tuba hano twenyine ni amasuku nta bindi bintu birenze atabona. Bimabuja. Kado. Bimabuja. Ngaho koka. Njye n'amazi. Bose koka. Zodoki? Umva mbe nk'amagambo yinshi ku meza wawe. Nari mukumbuye bana yanjye. Ubu se mpinduka koka. Ngomba kuza basi koka. Mbaye bose koka. Amazi. Iri zuba se burikiye. Sha ntabirenze kuko aje kumfata kuri ofisi. Ndagenda baragiye imodoka. Baragiye imodoka ntayizi. Kadogo namukunze. Azi kwakira. Burya nawe tuzi. Twabonye abashyitsi. Abantu vraiment. Aragerageza. Kado wabyumvise ko bagushimye. Hajya wambwira ko Steve atuye muri quartier. Atuye hano hafi. Twabonye abashyitsi. Nyine ngiye ku isoko utari wambwiye ko twabonye abashyitsi. Ntabwo wari wabwiye. Mumeze mute? Shaka naho maze uretse ibikapu usigiye. Ngiye ku isoko, mvuye ku kazi mu kanya. Utuntu ngiye gushaka ku isoko nyine nari nkeneye. Gusa ndabishimiye. Bera sha wabaye mwiza cyane, ntabwo twahirikana. Sha mva utingo nabaye mwiza. Wabaye mwiza cyane. Narirabuye bifite umumaro. Uti ntabwo nirabuye. Rero ntowe n'izuba. Ntabwo ntinda ndihuta, murabona amasaha yagiye. Ko nta kintu usubuza uriya nk'umu ex witwa Steve. Ako cyane mwari muberanye. Urabibona? Mwese muri beza cyane. Muri beza. Steve uri kumva ibiganiro byabo. Sha reka rero ngende ndakoresha uko nshoboye mbambuke, wenda ndabasanga tuganire. Igushe ntacyo gusa ntabwo uri busange hano, natwe tugiye kugenda. Odi ndaza tuganire. Wibuke rero. Wiyiteho nawe. Nawe. Kuko mba ibi ni ibiki bimbayeho. Kubera abakobwa bivuze ko bagambaniye. Ariko ubundi nkawe wageze aho ngaho umunsi nariye neza pe, ariko abagira inkwi barya ibiye koko. None muri abagome ntabwo nazi ko mwankorera ibintu nk'ibi. Ariko nta cyabaye cyishyuriye. Wakoze kunkorera. Ndakwiyamye. Mbaho ndekura. Wakoze cyane. Ndekura. Mva basi nguhe akantu kamwe. Mva mubwire. Mbaho. Ihereye hano ntawe ushaka mbere. Ariko aratuje aranitonda ntabwo ari kimwe nawe. Umva shati tukurebyeho. Steve yaraje kundeba ku kazi mbonye duciye aha ngaha kandi uhari ndakureka tugusuhuze. Sibyo? Merci ni ukuri. Steve ndishimiye kukubona. Ndashante. Dutuye no muri quartier imwe waducaho ukanasuhuza. Nzajya gusuhuza. Nta kibazo. Reka mbageze ku muryango. Sawa bavuga ngo reka tubarenze irembo. Ba bose barashigaje kweri, ariko uyu nguyu nabo banza yari afite inyota akamazemo. Kanze byose mbinyweho. Ntangiye no kumenya ubanza mba nkabiherutse. Nuko amazi se ubu mpe kuvanga birivangira mu nda. Hari umunsi umwe nzazana icyana hano. Ariko mahuja yanyica ndakanyaga. Ariko ibi bitabo birimo n'umwana. Namuguriye kano gafanta byaba ari sawa kabisa. Ukubye. Kanze nkagotomera ataraza noneho yanyirenza. Akagiye akangurira buri munsi byaba ari sawa kabisa. Bishe ukuntu kavuze. Buriya semva kabuze uko kayitubwira mu mwanya kari karyohewe. Ahubwo buriya turaza kukicaza tuvuga kabaze neza. Twihorere buriya turakibikiye. Ese mwaseka iki? Murumva mukwiye guseka. Tutongana. Mba mbabwire muri abagome. Gusa ntabwo nari ko muteye gutya. Wandaya. Bakumvise. Nicyo nashakaga. Ndakongera. Ndamubwira aza kongeresha. Ushaka kuza byakubere byiza cyane. Ibyo kikwereka akana katazi ibyo karimo. Karabura kwishima nagakorera umuti none asanga kishimye kabuze ubwo kahita. Mbega ni surprise. Ndahisha kushishirori. Sawa. Sheri karibu. None se. Nako nta karibu. Ko mbona akazi kagutwaye cyane. Umfasha mwana. Noneho hano mfite umukobwa. None mwebwe hari ibintu usanga atararangiza bikamuha ko. Ese kubera iki utajya umbwira ngo nze mukosore, kandi ko nanjye akazi kanjye Ibyo wari urimo se? karangije kare. Kandi karangije kare. Wasoje? Ngiye kukubwira ngo rero amasaha yageze, ngiye kujya mu rugo nduhuke. Just nari nje ngo numve nimba twataha. Ntabwo naho nonaha. Kubera iki? Ntabwo naho nonaha, ndacyafite ibintu byinshi. Waretse nkaza mu kanya. Déjà n'imodoka yanjye bagiye kuyoza. Bite? Uje kwipimisha ubusere, ariko ntabwo nabona nagufasha. Ejo nagufasha ndakumva. Ihangane turebe uraza kumera neza, sibyo? Tugufatire ibipimo. Kubabara cyane. Oya, uraza kumera neza, sibyo? Ibituka ukabaye gusa uraza kumera neza. Ahubwo reka ngufatire n'ibindi bipimo tumenye ko nabwo nta kibazo kindi ufite. Ndumva umeze neza, nta kibazo. Nzi ko mbabara cyane. Uraza kumera neza, humura, byuka ufate. Umunsi ku munsi bigenda bikura, ikinzira y'umwijima, kandi imbere zabaga urumuri. Ese nizere nde? Gusa umunsi umwe niko bizarangira. Ndambiwe kuba umucakara, nkeneye kubohoka. Ese kuki wowe iti inshuti wizeraga hariho ugutenguha? Ndambiwe kuba mu mwijima kandi.